Urakoze imikino imaze kuba muri iminsi tumaze dutangiye biratugaragarira ariko turimo duhagaze neza kuko imikino myinshi bagiye tuyitsinda nubwo rero twatsinzwe ariko imyinshi twaritsinze navuga nko mu kigero cya 85 imikino tumaze gukina tumaze kuyitsinda twagize urugendo rero birumvikana ariko twagize n'umwanya wo kuruhuka twageze ahangaha dufata umunsi tudakina wakurikiyeho twageze ahangaha abana bari bafite umwanya uhagije ndetse n'abafishozi baruhuka twatangiye imikino rero tudafite ikibazo cyo kunanirwa abana bameze neza kugeza uyu munsi ndabona dufite umurongo kandi mwiza twazanye abanyeshuri bakeye ariko abo twazanye turabizeye kandi mbona yuko aho tugeze uyu munsi dukina ubona ko hari icyizere cyo gutwara ibikombe kandi nacyo dukangurira abana nacyo natwe twaje gukora ibishoboka byose turimo turabikora kugira ngo iyi mikipe yacu azitware neza muri iyi mikino ya FIAS ntabwo duhagaze nabi kuko iyo urebye abana turimo dukina abo dutsinda ni aba muri bihugu bya East Africa baba abanyakenya turimo turabatsinda baba abagande turimo turabatsinda kandi bivuga niyo makipe akomera tugira natwe rero urumva ariko tudahagaze nabi ntidushobora gutsinda abo ngabo tuvuga ko bakomeye ntabwo ubu turakomeye ntibwira yuko tudameze nabi mu Rwanda ariko tuzashyiramo imbaraga zo gukomeza kumera neza kubarusha kuko nizo ntego zacu gahunda irahari uko imyaka igenda irangira niko natwe tugenda dushyiraho imikino yindi tudafite nizera yuko uko imyaka igenda irangira dushyiraho imikino yindi twongera n'indi iri hano muri East Africa twe tudafite nizo ntego zacu kandi tugenda tubigeraho kuko hari imikino imwe n'imwe nk'ubuvuze wa swimming twarawutangiye mu Rwanda no gutaragira imbaraga zo kuza competing ariko urakora turimo turawukinisha iwacu ariko mu by'ukuri nibura yuko n'iminsi izagenda irigera tuzajya dushyiraho n'indi mikino yindi ya za hockey murimo muvuga itaragira mu gihugu cyacu.